Abantu baza kwivugishwa, ngasaga ibi bintu ukora ngo gira umubyeyi, umubyeyi wanjye ni umubyeyi wawe. Umuntu akaza muri comment ye, baba wereka nanjye nduhuka umutima. Urumva? Umuntu akaza muri comment zanjye akandikaho ngo cyakoze umubyeyi wakubyaye ngo yaragowe. Yaragowe aho. Umubyeyi wakubyaye Birakureba. yaratumbije. Mwabantu mwe mwancakura. Ngewe umuntu umbwira nk'ibyo ngibyo mpita mubwira ati: "Wampaye nimero zanjye ngo nkazamucumita ubwo." Mbiyamye ku mubyeyi wanjye yambyaye ukwanjye, nawe akubyara ukwawe, wabona mwaranarushye muri n'indushyi. Mbabarira, nkuyamye ku umubyeyi wanjye. Urajya kumujya mu bitekerezo, umujya mu mutima, wibaza uko abayeho kuba yarambyaye. Kuba yarambyaye, ajya kumbyara yigeze guhamagara ngo uze umufate? Yakugishije inama cyangwa yagishije nyoko inama? Si uko se? Njyewe nawe turavukana. Urakoze. Njyewe nawe turabana, turasangira, turagendana, duhuje umugabo cyangwa duhuje iki? Ariko buriya ko abantu benshi bakomeza kwandika hano ngo tanga imbabazi, bimeze biti? Ndagukura kuri live yanjye. Oya, ntabyo mvuze, nta bintu byinshi mvuze, ndavuze ngo tanga imbabazi. Nanjye ubwo barazimpaye se? Ko nazisabye ntabwo bazimpaye, ntabwo wabibonye. Ariko jya uberereka, jya Ariko reka ugerereka. nkubwire, natwe Imana yaratubabariye, twabuzwa se n'iki gutanga imbabazi? Ninde muntu uri ahangaha ku isi? Nibyo nari ndi kuvuga, nta muntu udakosa. Ndakosa, n'undi ejo azakosa, n'undi akose, n'undi akose, n'undi akose. Nyine umuntu Imana yaduhaye imbabazi, natwe tugomba gutanga imbabazi. Nyine tanga imbabazi nyine, abantu babibone ko uzitanga. Ndagukura kuri ino live, ntabwo aricyo cyanzanye kuri ino live. Njye naje nje kuvuga ku bantu bashaka kutwa nako bavuze ngo kwangiza abantu, kwangisha abantu abandi ni bibi, gutega abantu iminsi. Sha, umva ubwiza ukuri. Ese amakuru ya Muyango mwa? Nta nimero ye ugira hanze? Sha, namuhamagaye uyu munsi, ntabwo twabashe Ako kuvugana. Mana DJ, umunyarwanda ntacyo mfataho, ntacyo Amakuru mfataho ye na nyine. kimwe. Muyango Amakuru ameze ye. neza, ari aho, niwe muntu uri gukorera amafaranga menshi mu cyumweru kimwe. None se ko nabonye yarasubiranye n'umugabo, kandi abantu bakaba bavuga ko ngo nawe ngo wajyaga wiyongoza ukagerayo? Oya, njyewe ibyo bintu ntabwo, wapi, njye Buretse barambeshyera. gato. Kandi Ariko se kuba buretse gato yasubirana nanjye n'umugabo ni buretse byiza gato cyane. Buretse gato nangize ikibazo. None se umugabo yaje kubona solution rero, abona ko yaguharabitsa gusaba imbabazi? Oya, ntabwo aransaba imbabazi se? Yankoreye iki? Kuguharabika nyine, ko ngo ari wowe wumvwa cyane. Wigeze ubona umuntu uharabika igisebo? Njye ubwanjye ndi igisebo ku giti cyanjye, njye ndi igisebo. Ubwo se wajya guharabika igisebo? Kuko nabonye rwose ahubwo noneho umubano warakomeje kuba mwinshi. Ni akazi, Muyango, njye duhuzwa n'akazi. Nyine nibyo mvuga, kandi mvuze ngo noneho nabonye bana utuvidewo muba muri kumwe, nta kibazo, ahubwo gahunda zigenda neza. None se ubundi ikibazo cyavuye? Muyango ni inshuti yanjye, Muyango arakora, arahostinga, nanjye ngacuranga, uri kumva? Muyango ni Ikibazo Gashumba wo mu Rwanda. Niwe muhosti wenyine, niwe muhosti, mbisubiyemo. Mujya mubona. Muyango niwe muhosti uhembwa amafaranga menshi mu cyumweru kimwe. Mana we, Wivuga amafaranga ye, dore atuye kure, batazamutega. Umva se Ariko nta Buriya. muntu uhembwa amafaranga menshi ngo ubeshye se. Ese buriya ko njya mureba nkabona nyine ubushagarira, we ntabwo ari ukubibona? Njye ntabwo nshobora man, Jay. Ariko Gasuku. Njyewe ntabwo Njyewe ndi mbivugiye ntabwo ndi camarade. Njye ntabwo ndi camarade uza ahangaha ukaza kubwira ngo urabona ngo byagenze gutya. Nakubwiye ngo she is my best friend, ni inshuti yanjye Nyine kandi njyewe ikindi none ariko njye banza ndamubona nkumva unyumve. ubushagarira. Turakorana, that's all. Njye Period. ndamubona nkumva That's njye ndamubona all. nkumva ubushagarira. Turakorana, arahostinga ngacuranga. Ibyo rero byo kujya kumucagariza, umucagariza, umucagariza, ndamugirira ubushagara se? Nta mugabo afite, nta mwana afite, ntabwo babyaranye. Ngenda ajya kumugirira ubushagara kugira ngo bigende gute? Kandi uri indaya. Indaya imenya indi, ubwo nawe uri indi. Njyewe rwose ndamureba nkumva ubucagarira. Wamaze nyine, ugomba kubugira kuko uri umugabo, kandi ubwo ngo niba ufite iryo rari ryawe bazayica nawe bayijyane, ujye kubona umuntu agiye kuyirereza, agenda kuri RIB yuko yayiciyeho. Ibyo rero byo uramugira ubushagara se? N'umugore wawe uriya n'umugore w'umugabo, uriya yarasezeranye imbere y'amategeko, akora ku idarapo, ararahirira, afite umugabo wemewe n'amategeko. Uri kujya kumushagara se? Iyo nturubika ushobora kuzajya kuyiturubika kuri nde ahubwo ko bazayicira nzira? Ariko Tesha, k'ibintu utabivuze. Arabivuga. Abivuga we. Nakubwiye ngo hano ntabwo twe turi babandi ujya uza ngo ukazana ngo ukagenda ngo kubakuramo ngo utuntu ngo uje ngo kubabaza utubazo ngo bigende gutya. Ubu nawe ngo yamenye ubwenge, yewe buno ngo arumva ngo Ubwo yavuga. rero ngo yabajije utubazo ngo tw'ubwenge moneye. Ah! Ariko bana Ariko kuko ubabwiza ukuri, sibyo? Ubabwiza ukuri, kuva u Rwanda rwaremwa, Muyango. Ikindi ndibutse, Jay, ubushize turi kumwe kuri live, Imana ishimwe, reka nongere mbisubiremo nanisegure ku bantu nagiye mbona bakata kuri live yanjye. Nari ndi kuri live ya Dumba na Jay Squeezer. Njyewe na Kiramani twari turi kuvuga ku bantu bagira uduhuyu, bagira agahundo Banuka. kabi, yes. Mu kanwa kanjye aka Imana yaremye, ntabwo nigeze mvuga izina Nyambo pe, ni ukuri kw'Imana. Naravuze ni gusa buretse nabibonye abantu babigejeje kure, usibye ko wenda njye ntawatinyuka kuza kumbaza ubusa kuko nahita umva shu na. Njyewe nari ndi kumwe na Kiramani, ndamubwira ni gusa mu bantu bakina filime iwawe, bakina muri filime zawe, harimo abantu babiri, sinabavuze amazina. Abo bantu twigeze guhurira ahantu sha baranukira pe. Izina Nyambo ntaryo nigeze mvuga mu kanwa kanjye, izina Nyambo ntaryo nigeze, nta nubwo muri abo bantu natekereje, ntabwo Nyambo rwose yari arimo. Ariko mwaragiye murabifata mubihuza n'ibintu Jay Squeezer bari kuvuga. Jay Squeezer ni yanyu. Njye se Nyambo ndamuzi, ariko bambwira ko Izina usanga ry'Imana yo mu ijuru na Nyambo, Nyambo niba uri kuri ino live, ntabwo nigeze mvuga ngo unuka agahuyu, kuko nta nubwo agiye turegerana umwanya Oya. munini. Agahuyu karoroheje, Brian, nganuka Njye rero ntabwo nk'ikibonde. twaregeranye, naganuka nyambara humura humura neza, ntukajye mubeshyera abantu. Ngo ni nk'ikibonde. Uba nkubwire. Njye ntabwo ari inshuti yanjye, ndamuzi. Nagiye kubona mbona mu Naganuka gitondo bro. Nagiye kubona mbona mu gitondo abantu bose banditse ngo Jay Squeezer ngo na Brian ngo bavuze ngo Wese ubundi agahuyu ka Nyambo wawe ukagezemo. Nta nubwo agiye Nyambo turegerana cyane ku buryo najya kumva kanuka na Jay We Squeezer we nawe Tesha. ibigambo Tesha. bye. Kare. Tesha. Nyambo we yakunukiye, mwaregeranye, Nyambo mwararyohewe. Tesha. Nyambo ye. Uri mu bantu bivugwa ko banamusambanya wowe. Umva. Sambanya ndi? Nyambo. Izina Ariko rya ako ikibara kiro. Ubu baraje babyuke bandika ngo Tesha na Nyambo barasamba. Oya, Tesha, Tesha. Ye. Tesha. Ye. Reka ibi bintu ntitubijye in deep. Njye nuko najya nkunda kuvuga ibintu by'abantu baryamana. Wabigiye. Reka wabigira idini. Wabigira. Nta muntu uri gutaha mu nnyo yawe, ninya ninya. Nyine nibyo nkubwira ngo Tesha atangiye kuza Ubwo kwivugisha rero ngo ngerekana Nyambo. Narababwiye, hari abantu rero baba baza hano bakavuga ngo urabona ngo uyu muntu ngo ngenga mvuze ngo byabi chérie, reka mbahereze warning. Kasu, njyewe uzabivuga njyewe. Jewe umuntu wese uzashaka kumvuga azamvugeho. Tesha. Nimbona nkwiye kumusubiza, nzaza nanjye mutature. Tesha. Nimbona bidakwiriye, ntabwo nzigera nza kumuvuga. Tesha. Kasu ntarebe. Oya Kasuka, ibyo ni ibintu byawe uri guhimba kugira ngo abantu cyangwa nawe wenda mubone ukuntu mwauploadinga inkuru. Va kuri ibyo bintu. Buriya Oya, ntacyo Tesha mfataho. arabizi ne, Tesha arabizi, n'ejo twarabivuganye ibyo bintu inbox. Ariko ejo wavuganye na Tesha. Kasuka. Njye se ngira nomero ye? Tesha. Ejo mwabivuganiye hehe? Kuri telefone, arabizi. Wavuganye nande? Na Tesha. Zana screenshot ahangaha uyohereze kuri telefone ya Tesha ko mwavuganye. Reka nze ndebe. Nayifata neza. Wayifata ute? Twavuganye kuri Snap. Mwavuganye kuri Snap, mwavuganye kuri WhatsApp, mwavuganye kuri Ese uri kujya gutanga ubusobanuro bw'iki kandi numvise uvuga ngo ntabwo Oya, utanga ubusobanuro? Dore reba nimero yawe nahise muri igera muvugana. Mu kanya niyo makuru nimero yanjye agira. Urasebye, oya, arayigira, akira, dore ngiyi. Mu kanya niyo makuru nimero yanjye, mu kanya niyo makuru nimero yanjye agira. I o. Mu kanya niyo makuru nimero yanjye Reba agira. niba mfite indi Yamaze. imwe yonyine ngira. Ubu nese Mu kanya nimero zingahe? Mu kanya niyo makuru nimero yanjye agira. Naka ariko shaje, urebe ibi bintu buri kwikora. Nta muntu uraza hano ku mbuga nkoranyambaga ngo je akuvugeho ikintu akubeshyera, nibwo uzamenya ububabare. Buriya uriya mutinganyi w'umushuti wawe ntabwo yigeze ntabwo yavuze ibintu ambeshyera ngo mu rugo ngo bagiye gufasha babaheriza ngo ibyo kurya, bro. Kasuku nawe baramubaga we. Umutinganyi Baramubaga. Umutinganyi bita Jihadi, ntabwo bizi. Buriya urimo urabyijijisha. Ariko mwahuriye mu buriri, mwararyamanye. Jihad umwito ntabwo nari Reka njye nanjye nkubaze Jihadi, ariko wowe na Jihadi byarabananiye kumvikana? Buriya uriya muntu ibintu yamvuzeho amenyera famille yanjye, bro. Wese Sibyo? We ntabwo ujya winjira we ntabwo wapostinze ngo mama we ngo banditse ibiki. We ako kukimwikunda ma? Naze mama wese umusazi ntari mu Bugesera. None nuko ukora waramusuye, wamusanze inde? Wamusanze inde? Uretse gato nkubwire, buriya Nyine nigeze gukora ndakubajije, oya, nawe Nyine ntukazajye buretse gato. wigira intungane, Jay, ntukigire intungane. Buretse gato Kuko nkubwire. nk'uko wataka imiryango y'abandi, nawe niko bagaruka bakaka. Kandi rero umuntu ikibazo cyanyu murataka babataka. Ii, babataka mukababara kandi Why? namwe mwatatse abandi, why? Buretse gato nkubwire, njyewe nigeze gukora ikosa rimwe ntwika Bulldog, sibyo? Sinabikubwiye? Yehe. Yankubise voice y'iminota 48, bro. Yankubise ibitutsi ebana bimwe biteye ubwoba, uri kumva? Mpita mbona ko umuvandimwe nshobora kuba namubabaje koko, uri kumva? Turagenda turabikemura, biranarangira. Uwo ni Nyambo. Ngaho nyumvira, ariko barakuroze. Oya, buriya reka mbyihorere, sinongere no kubivugaho, sibyo? Ariko manije, reka nkubwize ukuri nyine, hari ariko abantu bagira ukuntu wataka umwataka we yakwataka nawe ukababara. Mu by'ukuri uko nk'uko yavuze kuri famille yawe, nawe waragarutse uvuga kuri famille Bro, yawe. ariko uzi kugira ngo umusore agenda benshi, uzi kugira ngo njye umusore mba numva mwakiyunga bikarangira, kuko mwese muba mwaravuganye. Uzi kugira ngo umusore agende umutinganya, agende ajye kubeshya ngo yaguhereye, ngo yagufashirije famille, bro. Wese ko wavuze ngo nyina yarasaze, wigeze umusanga mu muhanda arimo aratoragura amashashi? Ako ni ukuri kuhari. Reba ukuntu useka. Ako.